Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mutima dukunda cyane.
kugeza kwa gatandatu. Ivanjiri ntagatifu turayisanga muri Yohani
umutwe wa 19 umurongo wa 31 kugeza kuwa 37. Yesu yari amaze gupfa ubwo hari ku munsi w'umwiteguro wa Pasika. Kugira ngo rero imirambo itaguma ku musaraba kuri sabato, kandi iyo sabato yari umunsi mukuru cyane, Abayahudi binginga Pilato ngo bavune amaguru yabo maze imirambo bayimanure. Nuko abasirikare baraza bavuna amaguru y'uwa mbere n'ayundi warubambanywe nawe, ariko bageze kuri Yesu basanga yapfuye, we ntibirirwa bamuvuna amaguru. Ahubwo umwe mu basirikare amutikura icumu mu rubavu, maze ako kanya havamo amaraso n'amazi. Uwabibonye ni we ubyemeza, kandi icyemezo cye ni ukuri. Nawe azi ko avuga ukuri kugira ngo namwe mwemere. Ibyo byabaye ari ukugira ngo huzuzwe ibyanditswe ngo, nta gufwa rye rizavunika. N'ahandi mu byanditswe havuga ngo, bazarangamira uwo bazaba bahinguranyije. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Mbanje kubashimira kandi nkomeje kubashimira mwe mwese mukomeje gufata umwanya wanyu mukaza hano gukurikira inyigisho, amasomo, inama n'ibitekerezo byinshi bitandukanye kuri shene yacu, shene yanyu ya Yesu Kristu na Bikira Mariya. Muri abantu b'agaciro, nimugire amahoro ya Kristu. Uyu munsi twongeye kugirirwa ubuntu, twongeye guhabwa andi mahirwe yo kureba umutima mutagatifu wa Yesu Kristu, umutima wuje urugwiro, umutima w'ubugwaneza n'impuhwe nyinshi. Nguyu Kristu aje iwawe. Nguyu Kristu aje iwanjye, aje iwacu kugira ngo tumenye kandi turebe umutima we. Niturangiza tumusabe maze ahindure umutima wacu awugire nk'uwe, natwe tube beza, dukore ibyiza, ibyiza binogeye Nyagasani kandi bifitiye akamaro abantu bose. Tubikore mu rukundo, urukundo tuvoma mu mutima mutagatifu wa Yesu. Reka uyu munsi twemerere Yesu ahindure umutima wacu awugire nk'uwe. Umutima wa Yesu utuzaniye iki mu buzima bwacu? Umutima wa Yesu uje kutwereka ko adukunda, adukunda byahebuje. Ese njye nawe turamukunda? Dushaka umutima utuza kandi woroshya nk'uwa Yesu? Uyu munsi atweretse umutima we udukunda. Umutima udukunda by'agahebuzo. Uyu mutima udukunda by'agahebuzo nawo ukeneye urukundo rwacu, ukeneye ko tuwukunda.
maze Kristu Yesu agahindura imitima yacu igasa n'umutima wa Kristu Yesu, umutima atweretse uyu munsi, umutima w'impuhwe, umutima w'imbabazi, umutima ugwa neza, umutima utuza kandi woroshya. Ese ushaka kugira umutima usa n'uwa Yesu? Niba ubishaka, tangira ubu aka kanya usabe Yesu aguhe umutima we, uture muri wowe, gutyo umenye gukunda Imana, uyiharire umwanya wa mbere mu buzima bwawe, kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko Kristu Yesu yadukunze. Ngicyo icyo bazamenyeraho ko muri abanjye, urukundo. Urukundo tuvoma mu mutima mutagatifu wa Yesu uduha ibyishimo, ibyishimo bigaragara koko ko turi abana b'Imana. Reka uyu munsi tumenye urukundo rw'Imana mu mutima wa Yesu Kristu. Urukundo rw'Imana n'impuhwe zayo bituma itadutererana, ibana natwe, igendana natwe. Kenshi na kenshi ntitumenya ko Imana iri kumwe natwe, nyamaze hari byinshi tugeraho kubera ko Imana yabidufashijemo. Hari henshi tugera kubera ko Imana yagendanye natwe, ikadufata ukuboko, ikatwigisha gutera intambwe. Ariko kubera icyaha, kubera umutima udashaka kwakira Yesu ngo ahindure umutima wacu nk'uwe, kenshi na kenshi twibwira ko ari imbaraga zacu zakoze ibyo twagezeho. Twibwira ko ari imbaraga zacu ziduha gutunga no gutunganirwa mu buzima bwacu bwa buri munsi. Reka uyu munsi turangamire Kristu, tumenye ko Kristu Yesu ari we mukiza wacu, ari we mbaraga zacu, ari we buzima bwacu, ari we byishimo byacu. Maze tunezezwe no gusingiza Imana iminsi yose, tuvuga tuti: dore Imana umukiza wanjye, ndamwiringira kandi singira ubwoba, kuko imbaraga zanjye n'indirimbo yanjye ari Uhoraho, ni we wambereye agakiza. Nimushimire Uhoraho, murate izina rye, nimwamamaze ibikorwa bye mu mahanga, nimuririmbire Uhoraho. Nimumuririmbire kuko yakoze ibintu by'agatangaza, kandi mubyamamaze munsi hose. Rangurura ijwi, uvuze impundu, wowe utuye Isiyoni, kuko Nyir'ubutagatifu wa Israheli utuye iwawe rwagati, ari igihangange. Dusingize Uhoraho, turate ibigwi bye. Dusingize Uhoraho, tuvuge urukundo, ineza ye n'impuhwe ze. Ngaha uyu munsi Kristu Yesu atweretse umutima we kugira ngo mwemerere ahindure umutima wacu nk'uwe, maze twiturire muri we, nawe ature muri twe. Nimuze mwese abarushye n'abaremerewe n'imitwaro, nimusange mbaruhure, kuko mfite umutima utuza kandi nkoroshya.
egera Kristo aguhumurize kandi aguhumure maze umenye umutima we mutagatifu. Egera Kristo akumurikire kugira ngo umenye ko muri Kristo ariho hari ubuzima, muri Kristo ariho hari umukiro w'ubugingo buhoraho. Mutima mutagatifu wa Yezu wuje ubutungane ukamenya no gukunda utubabarire. Mutima mutagatifu wa Yezu usendereye ubugwaneza n'urukundo utubabarire. Mutima mutagatifu wa Yezu wowe utuwemo rwose n'Imana utubabarire. Mutima mutagatifu wa Yezu wowe wizihiye Imana Data utubabarire. Mutima mutagatifu wa Yezu ugira ibyiza byose ukabiduhaho utubabarire. Mutima mutagatifu wa Yezu wowe wifuzwa n'ibihe byose utubabarire. Mutima mutagatifu wa Yezu wowe udahaniraho ukagira impuhwe nyinshi utubabarire. Mutima mutagatifu wa Yezu watikuwe icumu utubabarire. Mutima mutagatifu wa Yezu soko y'icyitwa ihumure cyose utubabarire. Mutima mutagatifu wa Yezu wowe mahirwe y'abatagatifu bose utubabarire. Shimirwa Nyagasani Yezu, shimirwa wowe wongeye kutwigaragariza mu mutima wawe mutagatifu. Duhe gusa nawe, duhe kugukunda nk'uko wadukunze kandi udukunda uyu munsi. Duhe kwemera guhinduka maze duse nawe. Nyagasani Yezu, wowe ugira umutima utuza kandi woroshya, hindura umutima wacu nk'uwawe. Shimirwa Nyagasani Yezu. Mukomeze mugire umunsi mwiza w'umutima mutagatifu wa Yezu, kandi twese hamwe tunezezwe no kwakira urukundo rw'Imana. Twakire Kristo muri twe maze tumwemerere umutima wacu awugire nk'uwe uyu munsi. Imana ibahe umugisha kandi ibahozeho ineza yayo. Dukomeze dusabirane bamwe ku bandi. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Yezu ndakwizera, Yezu ndakwizera, Yezu ndakwizera. Nyagasani Yezu, wowe ugira umutima utuza kandi woroshya, hindura umutima wacu uwugire nk'uwawe. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye dusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye dusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye dusabira twese abaguhungiyeho. N'abataguhungiraho ubasabire, cyane cyane abatoteza Kiliziya y'umwana wawe. Mutima utagira inenge wa Bikira Mariya udusabire. Mwamikazi w'amahoro udusabire. Yozefu mutagatifu udusabire. Thank you.
Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.